Haleluya, haleluya. Amen. Mwami Yesu ashimwe cyane ko aduhaye umwanya bwoko bw'Imana utuganire ku ijambo Uwiteka nshyize ku mutima. Reka dusenge twisabira Imana kugira ikomeze kubana natwe. Turagushimiye Uwiteka Mwami Imana, turaguhimbaje cyane ko dutekerezaho ukatugabira ibidukwiriye kandi ukaduha ibyiza byo kugaburira imitima yacu. Icyubahiro ni icyawe. Ndagusabye ngo uyu mwanya wongere kutweza no kutuboneza imitima yacu ite kwitunganye cyane kugira ngo yakire ibyo uyigabiye muri uyu mwanya. Kandi ndakwinginze cyane njyewe ugiye gutambutsa iri jambo ryawe, unkoze ikara ryaka ku munwa, n'abari njye ahubwo abari wowe Nyiringabo, wumvira ijambo nawe ahabwe umugisha kandi atekane kubw'ijambo ryawe. Ndagusabye komeza kuturengera mu izina rya Yesu mu ruhande rwacu. Amen. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turaza gusanga mu bitabo bibiri. Igitabo cya mbere ni igitabo cya Esiteri, ibice 6, duhere ku murongo waho wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umwami amenye ko Moridekayi ari we wamuburiye. Iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. Basanga byaranditswe yuko Moridekayi ari we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo, Bigitani na Tereshi, yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. Umwami arabaza ati, mbese Moridekayi wo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo? Abagaragu b'umwami babahereza baramusubiza bati, ntacyo yahawe. Umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo rw'imbere ibwami, azanywe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamwiteguriye. Abagaragu b'umwami baramusubiza bati, Hamani niwe uri mu rugo. Umwami ati, naze. Nuko Hamani araza. Umwami aramubaza ati, umuntu umwami akunze kubahwa yagirirwa ate? Hamani aribwira ati, hari uwo umwami yakunda kubaha kunduta. Hamani asubiza umwami ati, uwo umwami akunze kubaha bazane imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agenderaho itamirijwe ikamba ry'ubwami, maze iyo myambaro n'iyo farashi babihe umwe wo mu batware b'umwami barusha abandi gukomera, bayambike uwo muntu umwami akunze kubahwa, bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe n'iyo farashi, barangurure imbere ye bati, uko niko bazajya bagenza uwo umwami akunze kubaha. Nuko umwami abwira Hamani ati, huta wende imyambaro n'ifarashi uko uvuze ubigenze utyo Moridekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami, ntihagire ikintu kibura mu byo uvuze byose. Mana tugire neza. Dusomye amagambo asa nkaho ari maremare, ariko reka dusome no mu bice 7. Mu bice byaho ku murongo wa 3, mu bice 7 ku murongo wa 3 ariho duhera. Nuko umwamikazi Esiteri aramusubiza ati, niba ngutomyeho nyagasani ukabishima, ngusabye agahanga kanjye ndetse ukize ubwoko bwacu, nicyo nsaba, kuko jyewe n'ubwoko bwacu twaguzwe ngo twicwe turimburwe tumarweho. Iyaba twaraguriwe kuba imbata n'abaja ntacyo mba mvuze, nubwo uwo mwanzi atabasha kuriha umwami by'aba yishe. Maze umwami Ahasuwerusi abaza umwamikazi Esiteri ati, ninde uhangaye kwigira iyo nama kandi arihe? Esiteri aramusubiza ati, umwanzi wacu uturenganya n'uyu mugome Hamani agira ubwoba imbere y'umwami n'umwamikazi. Muri ako kanya umwami ahagurukana uburakari, ava mu nkera arasohoka ajya mu murima w'ibwami
Hamani nawe ahagurutswa no gusaba umwamikazi Esiteri agahanga ke, kuko yari abonye ko umwami amaramaje kumugirira nabi. Hanyuma umwami agaruka ava mu murima w'ibwami yinjira mu nzu y'inkera, asanga Hamani yikubise ku gisasiro aho Esiteri yari ari. Umwami ahera ko aravuga ati, mbese agiye no gufatira umwamikazi mu nzu aho ndora? Ijambo rigihinguka mu kanwa k'umwami, Hamani bamupfuka mu maso, maze haribona umwe mu nkone zakoreraga umwami aravuga ati, ndetse mu rugo rwa Hamani hashinze igiti kirekire cya mikono 50. Hamani yiteguriye kumanikaho Moridekayi, kandi ari we wavuze ibyagiriye umwami neza. Umwami arategeka ati, aba ari cyo mumumanikaho. Nuko Hamani bamumanika ku giti yiteguriye Moridekayi, maze uburakari bw'umwami buracogora. Imana itugirire neza. Haleluya, amen. Umuntu wese muri iyi si afite umurimo ashinzwe, ariko ukwiye gukora icyo Imana igutegeka, kugira ngo nugera mu bihe bizaba bikomeye, Imana ari izagutabara kandi izihesha icyubahiro ku buzima bwawe. Imana itugire neza. Iyo niyo wavuga ko ari nk'intego y'iri jambo. Imana rero idufashe cyane kugira dusobanukirwe cyane kandi neza iri jambo tumaze gusoma. Dusomye ijambo ryiza cyane muri iki gitabo cya Esiteri. Dusomye ukuntu Moridekayi yagombaga kwicwa, cyangwa se dusomye ukuntu Moridekayi ijoro rimwe umwami yabuze ibitotsi. Hanyuma amaze kubura ibitotsi asaba yuko bamusomera igitabo cy'ubucurabwenge. Icyo gitabo nicyo bashyiragamo ibintu byose byagiye bibera hehe ibwami n'ibyagiye biba ku mwami. Hanyuma rero urumva ubucurabwenge ayo yabaga ari nk'amateka y'ibintu bigenda bibera hehe ibwami. Hanyuma rero igihe kimwe ngo Moridekayi yigize kuburira umwami yuko hari inkone z'ibwami yumvise ziganira ko zishaka kwica umwami. Aragenda abibwira Esiteri. Hanyuma abwiye Esiteri ajya kubivuga he ku mwami. Ngo baragenzura basanga koko ibyo bintu byari byo. Hanyuma rero uwo wari navuga ko ari umurimo Imana yategekaga Moridekayi kugira ngo akore. Iyo abishaka yari kugenda kumvikana n'izo nkone z'ibwami kugira ngo bice umwami, basigarane cyangwa se babone ibintu byinshi, nawe abyungukiremo abone ibyo byinshi. Ariko ibyo ntiyabikoze, ahubwo ibyarindamuye yabibonye nk'ibibambwe, arabyirengagiza. Ntabwo yari akiriwe ngo yigenge. Imana itugire neza. Ahubwo yakoze umurimo Imana igira gute imutegeka. Aragenda abwira Esiteri uko bimeze. Amaze kumubwira barengera umwami. Umwami rero iyo bamurengeraga icyo gihe babyandikaga hehe mu mateka, mu bitabo by'ubucurabwenge. Hanyuma rero icyo gihe Imana nayo kuko yari izi icyo yakoresheje Moridekayi, yari izi yuko izamutabara ikoresheje icyo yamukoresheje. Imana itugire neza. Yamukoresheje gutabara umwami, rero igomba kumutabara nanone hashingiwe ko yatabaye umwami. Imana itugire neza. Hanyuma igihe kigeze rero ngo Hamani yaje kugirwa umutware nawe ibwami, ndetse ukurikira rwose umwami. Hanyuma ngo yaca ku irembo bose bakubarara. Ariko Moridekayi umuyuda muzima aravuga ati, ntabwo nubararira umuntu, ahubwo nubararira n'Uwiteka. Yanga kubararira umwana w'umuntu. Aravuga ati ntibyakunda, ntibyashoboka. Imana integeka yuko ariyo ngomba gusenga, ariyo ngomba kubararira, nkayigirira ishyaka, nkayigirira ubwoba, nkatitizwa n'Imana. Ntabwo ari umwana w'umuntu ngomba kubararira. Aravuga ati cy'Imana integeka nicyo ngomba gukora. Abantu benshi ikintu kitwisha ubu ngubu nuko tudakora iby'Imana idutegeka, ahubwo dukora ibituganisha ku ndamu zacu. Hanyuma Moridekayi rero aravuga ati icyo Imana yantoreye nicyo ngomba gukora. Niba ari umurimo w'Imana niwo ngomba gukora. Ntabwo ngomba gukora ibintu bibi ngo kugira ngo nkunde mbone ibyo kurya cyangwa se nkunde mbone ibintu runaka. Oya, ahubwo aravuga ati nkwiriye gukorera iyampamagaye.
Imana itugire neza. Mwiriye gukora umurimo w'Imana, ntabwo ngomba kwijanika muri byo kubarira Hamani, oya ntabwo bikunda. Hanyuma rero babanaga na Moridekayi aho ku irembo ry'ibwami, barangije baramurakarira, baragenda bamugirira ishyari, baragenda babibwira Hamani. Hamani rero agira ngo ni nk'uko bisanzwe agomba kwica Moridekayi, agomba kumusaba umwami akamwica. Ntabwo yari azi yuko mu muryango w'Abayuda havuyemo umugore w'umwami, ibyo ntiyari abizi. Nta nubwo yari azi yuko Moridekayi yari afite icyapfana na Esiteri umugore w'umwami. Kandi Esiteri yari umwana wa se wabo wa Moridekayi. Bivuze ngo ubyumvise neza wakumva ari nka mushiki wabo. Nimba base bari bavida imwe, ubwo yari mushiki we, ariko we yari mukuru kuko niwe wamureze nyuma yuko abaye imfubyi. Hanyuma rero Moridekayi yari afite ubwo icyapfana na Esiteri, kandi Esiteri yari yamaze kuba umwamikazi. Ubwo rero kwifata ukajya kwica umuntu ufite wareze umwamikazi ni ikibazo gikomeye. Hanyuma rero ngo umwami agira gute? Abura ibitotsi. Imana ibuza umwami ibitotsi kugira ngo agere aho asoma igihe cyo gutabarwa bura cya Moridekayi cyari kigeze, kuko ari igihe umuntu ageramo cyo kugira gute cyo gutabarwa kwe. Hanyuma umwami asaba ko bamusomera ibyo mu gitabo cy'ubucurabwenge. Basoma yuko Moridekayi ari we warengeye umwami, akamuburira yuko hari abagiye kumwica. Arabaza, hari ikintu yigize ahabwa icyubahiro? Hanyuma baramusubiza bati ntacyo rwose yigize ahabwa. Hanyuma rero umwami aravuga ati, ninde uri mu rugo imbere? Ninde uhari? Hamani rero yari azinduwe no kujya gusaba agahanga ka Moridekayi, kubera yuko atigize agira gute, atigize amwubararira. Yarashakaga gusaba ngo Abayuda nabo bagira gute, ubwoko bwe bwose bupfe, ariko yirengagije yuko yatatse ubwoko butavogerwa. Umugambi w'Imana ni ntavogerwa ku buzima bwawe. Niba Imana yaragupangiye kubaho neza, nta wazanga kubesheho nabi. Umugambi wayo ni ntavogerwa. Imbaraga z'Imana ntabwo zisuzugurwa. Ntabwo Imana igushakaho hari uwazanga gihindure, ntabwo byakunda. Hanyuma Hamani agira ngo ubwo yasinyishije itegeko ryo kugira ngo Abayuda bazapfe, yibwira yuko ubwo ngubwo bibaye Abayuda bagomba gupfa bagashiraho, ndetse n'umwami ari bubimwemerere, kuko yari kubimwemerera. Ariko Imana ihari ngo irwanirire umugambi wayo, ihari ngo irwanirire icyo yagupanzeho wowe ubwawe, ihari ngo itange ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Iyaba umuntu yamenyaga yuko Imana imufite mu mugambi, hanyuma nawe akayikorera ikimusaba. Moridekayi yari abizi yuko Imana agomba kuyubaha, yari abizi ko Imana imukunda cyane, arangije arayikorera ikimusaba. Nawe rero muri icyo gihe Imana iramugaruka, iramugabira, hanyuma iritamurura ubwo yagombaga gupfa. Ariko nuko tudasubiye inyuma cyane mu mateka ngo tuvuge ukuntu basenze Abayuda, bagasenga iminsi 3 batarya batanywa, ku manywa na nijoro, biyiriza ubusa. Imana ishimwe, bakora amasengesho, bafata amasengesho, barasenga. Niyo mpamvu nubona ugeze mu bibazo jya usenga, ufata amasengesho, usenga, ubwira Imana yawe, nta wundi wabwira wakumva. Ariko Imana nayo yarabumvise, ndetse binyuza kuri Esiteri, aragenda arabavuganira ku mwami. Twabisomye rero icyo gihe Hamani umwami aramaze ati, se uwo umwami akunze kuba ni iki yahabwa? Nawe aravuga ati, ubwo umwami yamaye byose akangabira igihugu ngo nyobore, ubwo byanze bikunze ni njyewe. Yishyira hejuru, yumva yuko ari we. Haleluya, yumva yuko ari ibyiza bigenewe. Hanyuma umwami aramaze ati, se n'iki yakorerwa? Nawe ati, rwose bazane rwose imyenda umwami ajya yambara, bazane ifarashi itamirijwe ikamba ry'ubwami iyo umwami ajya agendaho. Hanyuma uwo muntu bagira gute, bayimwicazeho, umwe mu bakomeye b'ibwami agende rwose amutambagiza umurwa, avuga ati, dore uwo umwami akunze kubaha uko azajya agenzwa, uko niko bazajya bamugenza. Hanyuma rero umwami aramubwira ati, ibyo byose uvuze hatavuyeho na kimwe, huta. Haleluya, uri
uw'Imana yatoranije, ubikorere uw'Imana yahaye umugisha, ubikorere uw'Imana irwaniriye. Morodekayi umuyuda, haleluya. Hamani agira ubwoba, aribaza ati ibi ni ibiki, ariko yagombaga kujya gute kubikora. Hanyuma rero Morodekayi agira gute, atambagiza umurwa, kandi rwose Imana niyo yari yabikoze, yabipanze, kuko nabo barasenze barayinezeza, kandi yakoreye Imana. Ntugahe icyubahiro abatagikwiye. Ni gute Hamani yagombaga kubararirwa gute? Ntugahereze ibyo kurya by'abana b'Imana imbwa, ntabwo bikunda. Ugomba kubaha uw'Imana yubashye. Imana ishimwe. Niba Imana igusaba gusenga, ugomba gusenga. Niba Imana igusaba gukora umurimo wayo, ugomba kuwukora, kuko nuwukora mu gihe nawe utazi uwo murimo wakoze uzakugoboka. Hamani yanga kubarira, Morodekayi yanga kubarira Hamani. Arangije atabara umwami, aramubwira ati rwose dore hari abashaka kukwica, akore uko Imana yabishakaga. Hanyuma Imana igira gute, imugira neza, iramutabara. Igihe yari agiye gupfa, habambwa nde? Habambwa Hamani, aba ari upfa. Imana tugene zapfa mu cyimbo cya Morodekayi. Hanyuma rero twasomye ukuntu Esiteri ngo yabwiye umwami. Urumva uko gusenga kwe, nawe yarasenze, arangije n'abagaragu be, arangije ategura ibirori inshuro zingahe zose, arangije rwose igihe kimwe mu kirori abwira umwami ati rwose niba nkugira ubutoni rwose ngusabye agahanga kanjye. Ubwo ni nko kumubwira ati rwose umbare ntunyice, umbare rwose, mbabarira rwose kuba ngiye kuvuga ibi, mbabarira rwose undengere cyane, ntutume nicwa. Amusaba agahanga ke, ntutume nicwa rwose. Ubwoko bwacu dore bugiye kurimbuka, ndagusabye rwose turebe. Hanyuma umwami aramaze, ninde utinyutse gukora ibi? Hamwe ati n'uyu mugome Hamani ukwicaye iruhande, niwe ushaka yuko ubwoko bwacu bupfa, yabuguze. Hanyuma umwami agira gutera arakara, n'umugore wanjye apfe. Ariko ubundi rwose iyo Imana idatabara bari gupfa, nta cyari gutuma badapfa. Ikintu nakunze, Morodekayi arimo yandikira Esiteri, aramubwira ati genda tuvuganire ku mwami. Esiteri aramubwira ati rwose nta muntu wemerewe kujya ku mwami atamuhamagara. Hanyuma Morodekayi aramubwira, ahari igitumye uri aho ngaho uyu munsi ni ukugira ngo ugire umumaro ku munsi nk'uyu nguyu. Atariko niba itatuvuganira nta kizabuza Abayuda gutabarwa. Ntugire ngo ni wowe uzarama uzasigara wenyine, oya. Nta kizabuza Abayuda gutabarwa kuko dufite Imana, haleluya. Nta kizabuza abasenga gutabarwa, nta kizabuza abizeye Imana gutabarwa, kuko yavuganye nabo ikabaha amasezerano ikajya. Igisigaye ni ugukora ibyo Imana idusaba. Niba idusaba kwihana nitwihane, niba idusaba kuyikora nituyikorere mu buryo bumwe cyangwa ubundi, dukorera Imana. Ibindi byose ni ibyayo. Imana ishimwe. Hari ijambo ryiza cyane dusanga muri Daniyeli, mu gice cya mbere dore ku murongo wa 6. Muri abo bana b'Abayuda harimo Daniyeli na Hananiya na Mishayeli na Azariya. Nuko uwo mutware w'inkone abahimba amazina. Daniyeli amwita Beluteshazari, na Hananiya amwita Saduraka, na Mishayeli amwita Meshaki, na Azariya amwita Abedenego. Maze Daniyeli agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga. Aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Urumva Daniyeli yiyemeza, agambirira yuko we n'abo bagenzi be batagomba kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Bani dufashe, nta kunywa vino ngo ni uko ari y'umwami, oya. Arabagambira mu mutima wo gukora icyo Imana ishima. Kora iby'Imana igushakaho, ubundi ibindi nayo izabyikorera. Nuvuga ngo kuko ngo runaka ngo ashaka ko dusambana, ngo ubwo nibyo ngomba. Imana ntabwo ishaka ko usambana.
nuvuga ngo kubera yuko bashaka yuko dukorana tugakora amabi tukanyereza amafaranga ngo rekanyero, ukeka yuko Imana yaguhaye ako kazi iri bwishime? Uya wijya kuyanyereza, ahubwo anga kuyanyereza ukora umurimo Imana ishaka. Daniyeli iyanywa kuri vino y'ibwami, akarya ku byo kurya by'umwami, inyama n'ibiki byose, yari kuba bayeho neza, ariko wasanga byari kuba bifite ibyo byaterekerejweho, ugasanga bitumye atahura n'Imana neza, ariko agambirira mu mutima wo kudakora iryo kosa, kandi Imana irabimukundira. We na bagenzi be biyemeza kuzajya barya iki? Ibishyimbo, bakanywa amazi. Ariko hari ikintu twumvise ngo Daniyeli yagize gute? Yatonye kuri uwo mutware wari ubashinzwe. Ntabwo twirirwa tubisoma kuko ni byinshi. Hanyuma barangije uwo mutware aravuga ati ntabwo bikunda, ndatinya ko umwami yazangira nabi. Ariko Daniyeli aravuga ati wowe tugerageze iyi minsi 10, nubona turya ibishyimbo tukanywa amazi tukananuka, ibindi rwose uzatume natwe turya ibyo abandi barya, tunywe n'ibyo abandi banywa. Ariko Imana yo mu ijuru, Uwiteka umuremyi w'isi n'ijuru, kuko yabonaga bagambira ikintu cyiza, kuko yabonaga yuko bari kuyikorera, batari kugambira gukora ibintu bibi, Imana ibana nabo, iragenda irababyibushya, bamera neza ndetse baruta abo bandi. Uwo murinzi aje kureba asanga barabyibushye, ahita bemera kurya ibishyimbo bakanywa amazi. Kora iki Imana igutegeka, nayo ahakomeye izagira gute? Izirwanirira. Utazabona Saduraka, Meshaki na Abedenego igihe bageze mu itanura ry'umuriro, hanyuma bakagendamo bagakomera, bakagenda ntibashye, bakabonekana n'umwana w'intama Yesu Kristo, bagatambagirana mu muriro, kuko umwami Nebukadinezari Imana yamukoze ku maso, arerekwa, agiye kubona ubwo yarakemara kubonaga mu itanura ry'umuriro, abona rwose harimo abantu 4 kandi yashyizemo abantu 3, abibwira abakozi be, ese twashyizemo bangahe? Ati si 3. Ati ndabonamo 4, ndahishuriwe, nderetswe, Imana inkoze ku maso, ngari kuwa 4 ndabona asa n'umwana w'intama. Utagira ngo hari ahandi byahereye uko kera Imana yabanaga nabo bakanga kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, bakavuga bati oya tugomba kurya ibishyimbo tukanywa amazi, kuko turaba Imana yatoranije ikabatoraniriza umurimo wayo, ntabwo twiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Utazabona umuntu ari umusore Imana ikamugira neza, ari umugabo ngo ise ngo biturutse, byahereye kera ubwo yakundaga Imana, akanga kwiyandurisha ibibi, agakorera Imana, agakunda Imana, nayo rero ikamuhemba ibyiza. Rero nabo kubera icyo cyizere bari bafite, kuvuga ngo twari ibishyimbo, tunywa amazi, turabyiba, tumera neza, Imana yaratwumvise, twabanye n'Imana, nicyo cyabateye kutubararira igishushanyo umwami Nebukadinezari yari yashyize mu kibaya. Baravuga bati ntabwo bikunda, ntabwo twacyubararira, kuko bazi Imana, babanye nayo igihe bari bagiye kugaburirwa ibyo kurya by'ubwami bakanywa vino, barabyanga, banga kubararira rero icyo gishushanyo, kuko bafite Imana, bizeye Imana, yabanye nayo ikababyibushya bakamera neza, bakaruta bari kurya ibyiza by'ibwami. Imana itugire neza. Rero Imana yabagiriye neza guhera icyo gihe, ndetse bitura yuko batagomba gushya, naho byagiye bihera. Iki nicyo gihe rero cyo kugira ngo natwe dukore iby'Imana idushakaho. Daniyeli mu rwobo rw'intare se ugize ngo hari ahandi byahereye? Reba wumve, guhera kera Daniyeli abana n'Imana, kugeza ubwo yavuze ati rwose ntabwo twiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Yagambirira neza, aravuga ati turarya ibishyimbo, tunywa amazi, turakomera kandi turabyibuha. Ibyo arabyizera, aravuga ati Imana, haleluya, Imana yabanye natwe guhera kera na n'uyu munsi, n'Uwiteka. Iyo Mana ntabwo igihinduka. Imana yabanye n'abasogokuruza, ikabana n'abana, iyo Mana turacyari kumwe. Haleluya, amen. Rero niyo mpamvu Daniyeli ntabwo yari gupfa, Imana ntabwo yari kumuhomba, oya, haleluya. Ahubwo Imana iramurengera mu rwobo rw'intare, iramutabara, avamo ari muzima, ashima Imana, haleluya, amen. Urumva rero twumvise inkuru nziza zigaragaza yuko iyo ukoze icyo Imana igushaka ugira gute, Imana iragutabara. Ibyo zakomeye Imana iragutabara, n'ukuri. Imirimo ibari y'Imana, nta wundi wagutabara, nta wundi wakurengera,
ntabwo warengerwa n'umugabo ufite, ntabwo warengerwa n'abana ufite, ntabwo warengerwa n'inshuti, ntabwo warengerwa n'ababyeyi. Oya, ahubwo iyo ukoze icyo Imana igushakaho, Imana irakurengera. Ishobora gukoresha abantu ikurengera, ariko mu by'ukuri ni ku bwayo. Urumva se hari undi wari kurengera Morodekayi, urumva hari undi wari kurengera Abayuda, ariko barasenze. Urumva hari undi wari kurengera Saduraka, Meshaki na Abedenego mu muriro. Oya, ahubwo bari barasenze Imana. Buri uko binjiragamo bo bumvaga bari mu mwuka. Imana yari yamaze kubashyira mu mwuka wera. Umwana w'Imana yari yamaze kugera mu muriro kugira ngo batagira gute badashya. Buriya Yesu aravuga ati abo twiremeye. Buriya mu ijuru inama yarateranye, hanyuma imaze guterana aravuga ati ni gute abantu bacu bari buze gutabarwa, ko tureba badukore bankorera. Imana iravuga ko bankorera, ko bankunda, ko bakunda iby'ijuru, ni gute bari butabarwa badahiye. Buri umumarayika akavuga ati ngewe ndagera mu minota 5, undi ati ndagera mu minota 2, undi akavuga ati ndagerayo mu masegonda 5. Ariko Kristo umwana w'intama arahaguruka aravuga ati ngewe uyu mwanya ndiyo. Haleluya! Ni gute umuntu twiremeye twabumbabumbye yatunanira kumutabara? Ngewe ubu ndiyo, ndi kumwe nabo mu muriro, ngewe barasangamo umuriro namaze kugira gute kuhagarika ububasha bwawo. Imana tugire neza. Mu kibazo Kristo umwami niwe wo kudutanga kukigeramo, kuko twe tumutanze kukigeramo yasanga byarangiye. Iyo bareka agashira amasegonda n'umwotsi wari kubanukaho cyangwa se bari no gushya. Ni gute umuntu twibumbabumbiye yafata abacu akabatwika? Yesu aravuga uwo mwami Nebukadinezari andusha ububasha ku bantu niremeye, ntabwo byakunda. Reka noneho mbatangeyo, ahubwo mukore no ku maso abone yuko hari Imana. Haleluya, amen. Umwami rero yubahisha Imana y'Abasaduraka na Meshaki na Abedenego. Iyi niyo Mana nawe aremera, yemera Imana. Gutabarwa kwabo biba umugisha, bitanga agakiza, abantu barizera, abantu barakizwa. Hanyuma Daniyeli nawe mu rwobo rw'intare akimara kuvamo byagenze bitese. Imana tugire neza. Umwami yarategetse aravuga ati Imana ya Daniyeli utayuba uwo nguwo apfe. Ndetse abagambaniye Daniyeli bose baze bashyirwa muri urwobo rw'intare n'imiryango yabo. Rero agakiza, gutabarwa k'umwana w'Imana bitanga agakiza. Buriya ushobora kubona ngo umuntu yarabayeho nabi ngo ariko ngo Imana imugira neza, bigagira gute bigatanga agakiza. Saba Imana kugira ngo kugirirwa neza kwawe bitume hari abantu babona agakiza, bitume hari abantu bifashirizwamo, bitume hari abantu bakorera Imana. Imana tugire neza kandi Imana dusange. Bwoko bw'Imana dukwiye gukora icyo Imana dushakaho kugira ngo umurimo wayo wamamare, kandi mu gihe gikwiriye tuzabona umugisha. Mu gihe gikwiriye Imana izadutabare. Musiga gukora amabi, dusiga kujya mu bibi, twizandika mu bibi ngo kubera nafatanyije na runaka ngo ubwo ni ikibazo. Oya, byihorere wikora ibibi, ahubwo jya mu murongo Imana igushakaho. Wigenda ngo ujye kunywa amayoga utayanywaga ngo nukubera yuko ngo inshuti zawe zirimo kubikora. Oya, kora umurimo Imana irimo kugushakaho. Wijya kuba umusambanyi ngo nuko inshuti zawe mu bana zikubwaza ati wowe urinjije, ni gute utari wumva uko bime. Oya, jya mu murongo Imana igushakaho. Mu gihe gikwiriye Imana izagutabara kandi izabana nawe. Wijya kwiba ngo nuko bakubwira ngo harimo amafaranga ngo nutabikora ngo uri ikibwa ngo uri. Oya, wowe Imana ishaka kuba we mu gihe gikwiriye Imana izakugira neza. Imana iturengere kandi Imana itwiteho. Imana ishaka kukurengera ikagukorera ibintu utaruzi. Ushaka kuba wenda urimo ukorera Imana ufite nk'umugabo wigize ikihurumbire, wigize umusambanyi ku ngufu, hanyuma Imana ikamugeraho ikamuhindura, wowe utanabizi utaranabimenye. Ubonaho ni umugisha. Imana ishimwe. Ushobora gukorera Imana ufite abana bashaka kuzakunanira, Imana ikabageraho ikabahindura kubera yuko uri kuyubaha ukanayubahisha ukayikorera, hanyuma Imana igakora ibyayo. Imana ishimwe kandi Imana itugire neza. Dukorera Imana mu gihe gikwiriye, nayo izakora ibyo kwitamurura, ikora imirimo. Reka dusenge dusaba Imana kugira ngo iduhe ubwenge bwo gukora igikwiriye mu gihe gikwiriye, nayo izitamurura. Turagushimiye Imana, urakoze kubw'ijambo ryawe. Tumenye yuko dukwiriye gukora imirimo yo uko waduhamagaye
tukayikora neza kugira ngo natwe uzaturengere mu gihe gikwiriye. Ndakwinginze rero kuko tutayikora neza utubabarire, maze Nyiringabo dushyiramo umutima wo gukora imirimo ikwiriye mu gihe gikwiriye, nawe uzitamurure. Ndagusabye rero, rengera ubwoko bwawe, abagize icyifuzo cyo kugukorera, abo ngabo baha umugisha kandi ubane nabo. Buri wese ukomeze kumujyana neza kuko Imana ishobora byose. Twambika imbaraga, ukomeze kubana natwe mu izina rya Yesu. Amen.